Uriya muntu waje iwacu hano muri karitsiye, uriya muntu uri muri mana nzi ko ari umukobwa ntiwahehera. Kandi zamuke ruguru iyo ndebe. Muraho. Ewe, ndi umuturanyi wo hepfo aho ntari, ariko nagufasha kuko ndabona ko ufite imirimo myinshi. Nkora hepfo aho ngaho, mfite igishanga cy'ibisheke. Ahubwo nyine ni ubwa mbere nari mbabonye. Mwaba mwitwa bahano? Yitwa Kamariza. Kamariza. Ewe, nanjye nitwa Cyungo, ndi uw'inaha ngaha. Ariko se waba uri uwo kwandera? Hano njya mpabona umubyeyi, ariko sinzi rwose. Ndi uwo kwa Kamari. Kamari wa mugabo wo haruguru. Kamari ni umugabo mwiza pe, wagufasha se? Aya nta kibazo, nta kibazo. Ariko uri mwiza, sinzi niba nawe waraturutse hahandi bita ngo i Kigali. Kamari ariko hari undi mukobwa yari afite, sinzi se yaba yaragiye ihera. Rero ndi mu muryango w'iwacu wose uwuzi. Najyaga mubona uwo mukobwa amanuye igishingwe hano hepfo hano iwacu, ariko nyine. Iyo ntabwo wabibariza. Ndabamo n'ufite n'akazi pe, kandi umukobwa bajya bavuga ngo nta mugore wakavunitse. Ni ukuri ntukavunike pe. Erega abagabo twaremewe kubafasha. Biswa nigendere. Oya, reka nkukorere rwose, dore umukobwa mwiza nkawe usa nk'amateke ya hano iwacu mu gishanga, dore usa nk'amazi yaho. Ahubwo rero uriya mugabo abyara abana beza. Ndumva warakoze umuntu. Ubwo no ku munsi uhurira twari dufitanye gahunda. Ariko uriya mugabo abyara abana beza. Nawe uriya wagiye i Kigali ngaho, uriya we, ariko uriya we noneho waje iba yaravuye he? Ariko Imana irarema ikaremera na hano mu isi ni iwacu koko, ikarema umukobwa mwiza nkuriya. Ariko wabura umugabo agaruwe ninjye ufite ubwanwa bwa mbere hano iwacu muri karitsiye, ntago aba ndebye. Uriya wabona ari buze kureba abandi uri mwiza, uri mwiza pe, uri mwiza cyane, uri mwiza, uri mwiza. Akazi kaba kagiye kuzanyica pe. Si na ngombwa kwicara. Arengize ngo ni ndunyuruje. Harya ndunyura araza. Araza uyu munsi. Nayo nabyibagiwe, umunaniro aba ari wose. Ndabizi ubunaniwe mwana wanjye. None se ma, harya Njye ndabona yanatinze. Ariko yanyu mu kanya arabaje. Njye mbaye ngiye, umubwire ko ngiye kwa Tereza gushaka icyasi. Naza umpamagara. Ndakubwira ma. Akazi kazanyica. Ariko ndunyurize uko ari buze. Kankubure hano ataza kunseka. Mwe nabutahera. Kamari. Ariko mbajya kwambara. Bakwibira imyenda mu nzira. Ongera usoze uko nawe ngukumbuye. Amakuru yanyu. Kwagiye uri Mama ari igikara hehe? mbona warabaye umuzungu. Ceceka aho ngaho, manza umbwire amakuru ya papa na mama. Bari hehe? Utu ni uduki. Ibisa byo babyambara bate? Ako wajya ugabanya ubugoryi bwawe. Bambara gutya nawe ntukazane inteza abantu. None se Icyaro njye birambereye. cyagukoranye. Yesu wenda nyu. Nanjye nzajya i Kigali ndunyu. Naragukumbuye. Ndunyu nanjye numvaga natega nkagusanga i Kigali. Bino babyambara gute ni gutya? Bambara gutya nawe ntukansebye. Ndunyu none si nibyo njya numva ngo ni kamera. Ariko naragukumbuye. Ndunyu nashatse kuza kugushaka i Kigali ndunyu nase kwambara akayunguruzo. Nisi ko mbona wabaye akagoryi cyane, mbabarira usi twicara umbwira amakuru ya mama ndanamukumbuye. Ndunyu ariko wari wibagiwe kwambara nawe waje wihuse. Ariko se ubundi ugiye ufite imyaka ingahe? Urantambaye. Ndunyu jya wibuka ko ni mukuru wawe. Ndunyu none se ni igiki wanzaniye i Kigali? Ese mo hano wanzaniyemo iki? Harimo ibintu byinshi nakuzanira hano ubwo ngira amatsiko. Ahubwo ugeze ubu tujye kubika baga kandi harimo n'akantu keza nakuzaniye i Kigali. Tuganire umbwire uko i Kigali ubwo muba mu ma etaje, ni ama etaje yaje. Ubushize wambwiraga ngo ni ama etaje bya bizu bigerekeranye. Mbese amakuru ni meza ndunyu. Kabona asigaye akeye. Hano mu cyaro habonye agahungu. Ndunyu hari agahungu ejo bundi kansanze hano. Nubwo ntabwo ari ejo bundi ni uno munsi. None ngo ndi mwizara. Ubu iyo kakubona kari kuvuga wavuze ngo iki se wowe? Ko nkuzi. Nagaciye amazi. Mbese muri gusarurira iki? Ibitoki ariko nabyo bicara babiyiba. Ahubwo nanjye kukuzanira amata i Kigali we. Uri kuyashyira mu kisi ubwo mu cyansi uri kuyajyana he? Ni kwashya mu cyatsi dore bankureye na bodaboda nshyashya. Ese Kamari uzi ubwo nanjye mba ndi i Kigali mbona numva nkumbuye gusarurana n'ababyeyi nkikorera ibishyimbo. Ubuse ujya udukumbura? Yo si ubwo gute nakwibagirwa mukuru wanjye none wowe nkunda ko ndabizi. None se umeze ute? Meze neza ariko ndabona warisize n'irange ku munwa. Sure. Atubuze nanjye nzatugusiga ejo. Ejo nzakugira ngo ite akagahungu wambwiye iwaye kazahita kugira nzahita nkemeza. Dore. Ese iyi ni miruwari? Nakuzaniye telefone nawe. Telefone manzi unyereke ino miruwari. Oya ntabwo ari miruwari, telefone. Ese telefone ubundi perezida yateye nziza no sasa kubyariza. Ariko numvise babivuga. Kuri radiyo. Yaradiyo murakigira? Bagafite ariko karasamira. Nizeye ko watuzaniye iyindi. Icyo si byo biroroshye. Ese no kuguma aha ngaha ndubona atazi. Ariko nabonye urutoki rwaragutse inka eguka ahubwo noneho. Ahubwo nanjye kuzanira n'amata i Kigali. Inka yarabyaye. Wari kuyazana gute se? Iriya nka niyo perezida yaduhaye we. Muri gira inka. Uzi ko twebwe i Kigali tubyumva gutyo mu cyaro nyine ngo hariyo gahunda ya gira inka ngo iki. Niyo yaduhaye. Reka. Ubu yaranabyaye. Tugende njye kureba. Tugende nanjye kukwereka. Ariko ugiye wambaye. Babaye babiri. Uriya yazamutse, babandi w'i Kigali nawe yaje. Ariko uko byagenda kose, uriya w'i Kigali nawe ndamushaka. Hanyuma uriya uraba mu murima waragoye nawe cyane, ariko nzamubona nzamubona kuko ahora mu murima. Ariko ngiye kubibyuka mu gitondo, uriya najya kuvoma nanjye njye kuvoma. Uriya wo mu murima nzajya musanga mu murima, tuganirire mu murima. Kuri w'i Kigali ntabwo azaza mu murima. Iwana ndabihamya, reka mpindure inzira batanangaza.